ザボリッシャijambo ry'Imana abaheburayo
Nurwandiko rwandikiwe Abaheburayo 1:9 dusome ijambo ry'Imana mu izina rya Yesu. Kuko bakunze gukiranuka kanga ubugome, cyo cyatumye Imana ariyo mana yawe igusiga amavuta yo kwishima ikakurutisha abagenzi bawe. Amen. Hanyuma mbabarire some kindi cyanditswe gisobanura ijambo ushaka kubabwira kugira ngo tugire vuba. Yohana, urwandiko rwa mbere rwa Yohana, munyihanganire ko narimaze kuvuga ko nahandi soma, ariko ntabwo naza kuvuga iryo jambo ntavuze ijambo ry'Imana rihasobanura kugira ngo byumvikane neza. Urwandiko rwa mbere rwa Yohana 3:4 dusome mu izina rya Yesu vuba vuba kugira ngo sobanure ijambo ushaka kuvuga ariko risobanurwa n'iringiri nano risobanura iryo ushaka kuvuga ariko ubusobanuro tubukuye mu ijambo ry'Imana nanone. Yohana urwandiko rwa mbere 3:4 haravuze ngo umuntu wese ukora icyaha abagomye. Murahari? Kandi icyaha nibwo Bibiliya iravuze ngo umuntu wese ukora icyaha abagomye, kandi icyaha nibwo. Nashatse gusobanura ubugome kugira ngo mwumve neza ubugome, kugira ngo nashatse gusobanura iri jambo Yohana intumwa ya Yesu yanditse. Bibiliya iravuze ngo kuko akunze gukiranuka kukanga ubu bugome. Ubugome kandi Bibiliya yavuze ngo niki? Ntabwo wabyumvise. Ubugome niki? Bibiliya iravuze ngo umuntu wese ukora icyaha abagomye, kandi icyaha nibwo bugome. Nashatse kugira ngo nsuvuge ijambo riri ku mutima ngira ngo dusangire, ni ijambo rivuga ngo kunda gukiranuka wanga ubugome. Amen. Kandi twasobanure ko ubugome ni icyaha. Hanyuma Bibiliya ivuga aya magambo yo mu Baheburayo yayavugaga kuri Yesu. Wisomye mutwe w'amagambo hejuru mu gice cya mbere birasobanuye ngo ni icyubahiro Yesu aruta abamarayika. Aya ni amagambo Imana yari imuvuzeho, yavuzeho Yesu. Ariko kandi hari n'ingero nyinshi, sindi buvuge abantu benshi, ni abantu bace ndi buvuge. Bibiliya igaragaza abantu banze ubugome Imana ibasiga amavuta. Haleluya. Nashaka gutinda hanga, nashaka kuvugira ijambo ngo Imana irazirikana. Kandi Imana irareba. Kandi Imana iratuzi. Yesu ashimwe. Nashaka kumubwira ko Imana igitanga. Na Satani aratanga, ariko ni Imana kandi iratanga. Satani ashobora kugira abahereza, ariko ni Imana nayo igira abo ihereza. Imana nayo iratanga. Ariko ibintu by'Imana bifite umurongo bigenderamo. Abanyumvise haleluya. Narivuze ngo ibintu by'Imana bigira umurongo bigira gute? Bigenderamo. Kandi uko isi itanga siko Imana itanga. Kandi uko Satani yahereza umukorera niko kandi n'Imana nayo igizirikana abayikorera. Harimo ijambo riremereye nifuza kumenya muri iki gitaramo, ntabwo ndi bugutindire. Wumve ijambo ngo kuko bakunze gukiranuka. Haleluya. Ndagira ngo gukiranuka ni imbuto ya karindwi mu mbuto z'umwuka. Biri mu Bagalatiya 5:22. Iyo usomye imbuto z'umwuka ni 9, ariko gukiranuka ni imbuto ya karindwi. Iyo tuvuze gukiranuka, igisobanuro cyo gukiranuka ni ugukora ibyo Imana igize gute ishaka. Kugira ngo ubyumve neza, sukuzuza kimwe, sako sugukora kimwe ngo ibindi bireke, cyangwa ngo kimwe kizabihwanirizamo. Oya, ni ugukiranuka muri byose. Bibiliya igaragaza neza uburyo Imana yita kuri iki kintu. Kandi nivuga gukiranuka, ubusobanuro bwo gukiranuka ushobora kuba utabwumvise. Reka mubwire mu ijambo rimwe kugira ngo uze kubyumva neza. Aho wakwihagarika ku manywa nijoro ntabwo wahihagarika. Kugira ngo wumve gukiranuka icyo bivuze. Kugira ngo mbe ukiranuka icyo bigize gute? Bivuze. Hamwe aho watinya guhagarara, reba nkanye Jean Paul. Hamwe natinya guhagarara ku manywa ndeba gutya nkabona Pastor Rukundo yambona, nkabona mama yambona n'undi yambona. Aho ninye na nijoro. Komeza utambuke. Ko mutanyumva? Mama ko byibashijeho cyane. Niki mutekereje? Murabyumvise? Papa Clément, wabyumvise? Murabyumvise buriya? Nuko bisobanuye. Mbese uhita utambuka ukavuga ngo aha aho byagenewe.
Sobanuye ngo aba batakubona cyangwa bakubona. Ahiherereye nahagaragara. Imana ishimwe. Niko Yosefu yabwiye umugore mu cyumba ari babiri. Banga. Aramubwira ngo umva Yosefu. Umva bosi wawe ari mu kazi. Abandi bagabo bose nabaruhuye ntabwo bakoze turi babiri. Yosefu amureba mu maso aramubwira ngo nubwo turi babiri bosa tambona nabandi bagabo batambona na papa Yakobo kabana aramusizi wacu ariko muri iki cyumba hari ijisho ry'Uwiteka. Gukunda guki mitena namuheraho kugira ngo mubyumve neza. Yavuganaga n'abana 12. 10 bangahe? Uyu muhungu ni ifura ya Rasheli, umugore ukundwa wa Yakobo. Muranyumva? Umwana wa 11. Umwana Yakobo yaramaze kubyara. Uyu mwana kuva akiri muto. Kuva akiri muto yageraga ingeso nziza, agakunda gukiranuka. Undi tukanzu papa muguriye. N'uburyo mutonesheje. Bagenzi be bagira ishari, bararakara. Ariko kubera ko Imana yarebaga akakana. Muranyumva neza? Imana ivugana nawe mu nzozi. Amen. Uyu ni yagombaga gutwara ubutware. Ariko regera ngo mbabwire, Imana igisiga amavuta. Abanye bise haleluya. Narivuze ngo Imana igisiga amavuta. Uyu mwana yakomeje gukiranuka. Ikintu gikomeye cyabaye. Imana yaramuganije namubwira ngo Joseph, mugihe utazi nzakugira umutware. Musobanure neza itangiro 49. Yakobo arimo kugabira abana biwe. Yageze kuri Rubeni avuga amagambo aramubwira ngo Rubeni uri imfura yanjye. Rubeni atangiye kwizamura. Ariko yamubwiye ijambo rikomeye aramubwira ngo nubwo uri imfura. Ariko ntabwo ubutware bw'imfura uzabugumana kubera ko wuriye uburiri bwaso. Icyaha cyambura ubutware ariko gukiranuka bizamura igihugu. Haleluya kandi. Yosefu imbere ya Rubeni Imana yamucishije mu murongo iramubwira ngo Rubeni muri Israheli imfura zirayobora, imfura zitegeka abandi, ariko wowe uzayoborwa na murumuna wawe. Tubwizanye ukuri, Yosefu ni yamuyoboye kuko wakunze gukiranuka ukanga ubugome. Nashimangira ubugome ni icyaha. Kandi wangu ubugome Imana imusiga amavuta yo kwishima. Imana ishimwe. Kubera iminota ujya muri Samuel wa mbere uza gusoma witonze. Ni 16. Uza gusoma neza witonze. Samuel wa mbere 16. Uzahera ku murongo wa mbere. Uza gusoma amakuru. Imana ibona igihugu, ibona umwami w'igihugu Sawuli. Ndavuga ngo wowe hamwe nawe kandi hamwe nuko uteye gukorana nawe birananije. Muranyumva? Mana ibwira Samuel. Ndavuga ngo Samuel, tambuka uze nkubwire, hanyuma ja i Betlehem kwa Yesayi, hanyuma ujye gukora icyo ngusabye. Kubera ko uyu mwami ananiye, arananiye kandi arananije. Ariko kandi utambuke kubera ko amaze iminsi ananiye. Kandi uko mutegeka siko agenda. Ariko utambuke ugere kwa Yesayi. Kuko kwa Yesayi hariyo umuhungu umutima wanjye ushima. Imana ishimwe. Narivuze ngo Imana ishimwe. Mbabwire. Iyo usomye Bibiliya ugakora ubusesenguzi biratangaje. Narebye nsanga Sawuli yayoboye imyaka 40. Ariko imyaka 2 yonyine ni Imana yamushimye. Imana iramwihorera. Murahari ariko. Imana iramwihorera ayobora indi 38. Ariko yareba i Betlehem. Yareba Berisheba. Yareba i Rama. Yareba ahandi. Ikareba ahandi. Imana muri icyo gihe ibura uwasimbura Sawuli. Munyumve neza, imyaka 38
irindirangira ari kuza musimbura yaratavuka ariko amaze kuvuka haleluya ajya kuragira ageze 17 yesa shimwe 17 akabana n'uwiteka mu mutima we inzira zose ziganisha Yerusalemu yesa shimwe yuba uwiteka kandi yiringira uwiteka zaburize zirabigaragaza yahoraga aririmba ngo abiringire uwiteka bameze ng'umusozi wa Siyoni ibyo yaririmbye birabigaragaza 17 igeze Imana ireba umutima wa Davide igira gutya iramubwira ngo igihe kirageze haleluya igihe kirageze kumugabo usuzugura igihe kirageze kumukura ku ngoma ariko kandi 17 Imana abari gutuma Samweli murahari kuko bakunze gukiranuka ukangike Beneda ega mabwire ugize umugisha Imana igakotora amavuti kayagira gutya ishaka gusiga cyangwa ugira gutya urabona ukuntu twoza abana ukagira gutya hanyuma ukagira gutya ubonye Imana igize gutya ikugana Alléluia. Imana irasiga. Attention. Imana irasiga. Yasigande. Yasigande. Nabanza ubugome. Bagakunda gukiranuka. Imana iragororotse. Iragororotse. Hanyuma Samuel, yute. Samweli abonye bamenya niko bamwitaga ngo mubonye aravuga ngo uyu mugabo aje gukora iki inaha aramubwira ngo aje gutambira uwiteka ibitambo inaha ariko abisirayeli bari baziranye uko bigenda noneho aramubwira ngo abahungu bawe bose bari he hazana abahungu bose arabatondekanya ariko ahera ku wa mbere wifura yiwe witwa Eliyabu akihagera Samweli ashukwa n'igituza n'uburebure n'uburanga aravuga ngo mbega umugabo munini mbega umugabo mwiza waba umwana agiye gusohora ihembe ngo amusige Imana iramubwira ngo Samweli Samweli amavuta yanjye wiyapfusha ubusa mana Imana iragororotse abanyumvise haleluya haleluya kandi nababwira ngo amavuta yanjye wiyafusha ubusa haza Abinadabu nawe umwana wa kabiri bonke yaranditse mu bitabo agira mu gitabo kivuga butumwa yarafite yaranditse aravuga ngo uyu mwana uyu muhungu Eliyabu yari umugabo ukomeye mu ngabo za Sauli Abinadabu wa kabiri yari umugabo ukomeye mu ngabo za Sauli Shama nawe yari umusirikare ukomeye mu ngabo za Sauli hamwe n'ama experience yabo n'ama formation yabo nibyo bamenye nibyo bazi Imana igira gutya nibyo bize nibyo bazi nibituza n'uburebure Imana iramubwira ngo abo bose nabagaye kuko wawureba uburanga wowe ukareba igihagararo ukareba n'uburebure ariko nje uwiteka ndeba mu mutima Imana naso nigira nta nubwo bigira ko mutanyumva narivuze ngo nukuri umva ngwire nukuri Imana ntigira isoni muzabana bitewe n'ukuri niyo waburinde Imana irakomeye yarebye ibituza ireba n'ama experience iravuga ngo oya simbemera bagaragaje ibituza bagaragaza n'uburebure ariko hari undi wari ufite umutima haleluya kandi Imana ishimwe kandi haleluya kandi haleluya muzi ibintu bibaye
Samuel aravuga ngo ndatangaye. Niba ubuze umwami muri uru rugo ukabubuze Eliyabu. Sintekereza kubwo twatahiye aho byarangiye. Imana aramubwira ngo Samuel, genda ubabwire ngo nta wundi muhungu usigaye. Babambarize. Aravuga ngo Samuel, yesa, nta wundi muhungu ufite? Aramubwira ngo ndamufite ariko nta gahererezi kandi niko karagira inama zacu. Iyo jambo ravuze ngo ubwo buriye kuri Eliyabu sintekereza ko ngo ari cyavamo. Ubwo Abinadabu byanze sintekereza ko karagira inama byagira gute. Imana irasiga. Imana igisiga. Itarebye ibindi abantu bareba. Abanyumvise amina. Narivuze ngo Imana igisiga itarebye abantu bagize gute. Uzi ikintu kibaye? Yesaya aramubwira ngo ni ukuri naba ariko kandi nako. Undi yumva ijwi rimwongorera amubwira ngo mubwire ngo niturya, nitunywa, ako kana kataraza. Aramubwira ngo ibyo bigenze gute Samwe? Komeza akazi kawe utambire Uwiteka ibitambo niba wananiwe kuraba. Aramubwira ngo ni uko bivuze, titurya, nitunywa. Sinjye mushyitsi mukuru hano, titurya, nitunywa. Ako kana kataragira gute? Baba bamenya barabubahaga bikomeye. Aramubwira ngo nuko bimeze. Iyo abwira umuhungu iruka ngo uzane Dawidi vuba vuba, baramushaka kaza akiruka. Ngasiga udutama umwana w'imyaka 17. Muri muranyumva umugabo nawe ari iyo ngiyo ibwami yagagaye azi ko bizagenda ariko Imana yatoranije atabizi. Imana ijye igufasha buri munsi. Ntigatoranye ukiriho kuko byakunaniye. Iyo bigutunguye biba bibi. Imana ishimwe. Imana ntigasiga undi ku ruhande kuko wabihishwe kubera amafuti wakoze. Narivuze ngo Imana ibikwigishe kandi. Karaza. Kaje! Umva ukuntu Bibiliya ivuga. Kaje ngo Samuel arabwirwa ngo ni kariya kaje kandi aba ariko usiga amavuta. Kaje gapfukama imbere yawe. Biravuze ngo nzagusiga amavuta yo kwishima hanyuma kurutishe bagenzi bawe. Gapfukamye. Eliyabu areba. Abinadabu areba. Shama areba. Abahungu bose bareba ngo Imana ngo imusukire amavuta imbere ya benezi. Eliyabu aratanga aravuga ngo ibintu bibaye ni ibiki? Njyewe mfura aka kana. Ariko Imana nuko ikora. Imana ishimwe. Narivuze ngo Imana ishimwe. Imana nuko igize gute? Nuko ikora. Reka nkwereke. Uyu hamwe n'amavuta, Bibiliya iravuga ngo umwuka w'Uwiteka akajya aza kuri we cya. Uko Dawidi asubiye mu ntama kuragira. Nibwo rero nawe yize ibindi biligramu nawe yanditse. Yaravuze ngo burya mwabonye yica Goliyati ariko Imana yari yaramutoje mu ibanga abantu batabizi. Imutoreza kurwana n'intare n'idubu kubona Goliyati. Goliyati yamubonye nk'isazi. Yamubonye nk'akantu gato kuko yicaga intare. Siko nawe wabibona. Yishe idubu kubona Goliyati yabibonye nk'ibintu bisa. Mu gihe abandi bavugaga ngo mbega ikigabo we, ninde uzagihangara. Dawidi yapfuye kumubona amugereranya n'ikintu gito ari bwice mu mwanya mutoya. Kubera ko Imana yamutoje aho abantu batareba. Ariko igihe kigeze irazira mu murika. Amen. Kandi iyo myaka yashize ni 13 yo kugeragezwa mu buvumo bw'isifu, mu buvumo bwa Enigedi. Ya nzara yose ajya kwa Nabali gusaba ibyo kurya. Iyo nzara yose yamugejeje muri 30 kugira ngo umaze imyaka 38. Reba, ni umwana umaze imyaka 30, undi nawe amaze 38 atemewe atarabona ugira gute umusimbura. Byagombaga gutekereza ko Dawidi yuzuza 30 kugira ngo aveho. Niko bijya bigenda no mu buzima bwacu. Hari abataruzuza 30 kugira ngo nawe ibyawe bikurangirane. Sindi subiramo kuko riteye ubwoba. Ntabyo nsubiyemo kuko riteye ubwoba. Muri poste yawe bikore neza kuko Dawidi arahari. Mu mwanya wawe bikore neza, Dawidi arahari. Hasigaye ko yuzuza 30. Imana ibane natwe. Niba ukora muri banki y'abandi bikore neza, Dawidi ari inyuma. Niba uyobora umurimo w'Imana cyangwa ibindi uyoboye bikora neza, Dawidi ari inyuma kandi 30 niyuzura azaza ku ngoma. Imana ishimwe.
narivuze ngo imana ishimwe imana ishimwe kuko wakunze kugira gute ukanje iki cyatumye imana ariyo mana igusiga amavuta kakurutisha nuko Dawidi kandi nashoje nuko Dawidi aruta abantu icyo nicyo kandi imana yakoze isumbisha Yesu amahanga yose n'imbaraga zose ni namazina yose bibiliya iravuze ngo niwe wahawe icyubahiro kiruta ibiremwa byose niwe wahaye iwahawe izina risumba ndi mazina yose izina rikomeye n'iryoroheje Yesu izina rye rirabaruta abikuye he yemeye gusiga ubwiza n'icyubahiro biri mu ijuru aravuga ngo ngeje kurwana n'ubugome kandi nimara gutsinda ubugome nkazuka niko Yesu yabwiye Mariya amaze kuzuka aramubwira ngo winkoraho sindagera kwa data acigera kwa data ngo data aramugabira aramubwira ngo mwana wanjye urabikoze nguhaye ubutware mu ijuru no mu isi Yesu ashimwe naho bukuru Imane bane namwe. Narivuze ngimane bane natwe kandi. Mbabwire. Imana mwisi yose kandi irayitegeka. Mu byiciro byose irahategeka. Mu myanya yose irahategeka. Ahantu hose irahategeka. Kandi ishobora gushiraho uwishaka kuko irabishoboye. Ariko attention abantu baratanga ariko uw'Imana izanye muranyumva abana nivuze ngo shangazi yaguha mujomba yaguha ariko hari abandi batagirabo Imana ishobora kuzana icyo rero gikora neza mbabwire Imana ni igikora ubusa abanyu bise haleluya narivuze ngo Imana ni igikora Mbabwire fite mujomba yanzana akashiraha ariko Imana izanye azatandukanye n'uwo mujomba yazanye Nago mwabyumva murabyumvise mwubwire niwicara muri banke mujomba kujyanyeyo umenye ngo hari giye uzicarana n'uwo Imana izanye kandi mwese nimukora akazi bizaba bitandukanye umwe azasa n'uwazanywe na mujomba undi azasa n'uwazanywe n'uwiteka mutanyumvise narivuze ngo shangazi hari igihe atanga ariko ari igihe Imana itanga uzanywe na shangazi n'uzanywe n'Imana baratandukanye Imana ibane namwe narivuze ngo Imana ibane natwe Imana yagusize Imana ishimwe usome Esther igice cya mbere mbabwire mite nsoreza aha ngaha musome muze kuwasoma neza mitonze Vashiti yavuyeho ndahita ndangiza munyanganire Vashiti yavuyeho hanyuma haba icyo bica bita gutoranya cyangwa se kwegeranya iki gitabo iyo ucize kiraryoshe cyane iyo ucize kiraryoshe hanyuma Vashiti arapfa umwami abwira abatware bose yarayoboye ibihugu 120 cyangwa se intara 127 abwira buri guverineri aramubwira ngo shaye buri ntara iratanga umukobwa haba mu cyo bita kurushanwa cyangwa se kwigaragaza muranyumva Haza ishushani mu mugwa mukuru. Haza abakobwa 127. Murahari? Haza abakobwa 127. Mordekai abwira Kester. Reka abwira ngo gakobwa kanje wagerageje amahirwe ko ari abakobwa barimo guseruka. Arambwira ngo sawa. Niwe wamureze ajya kugerageza amahirwe. Umugabo witwa Hagayi. Cyangwa se Hagayi niwe wari ushinzwe kubagaburira. Abashira muri sale. Cyangwa se mu byumba aho bagombaga kuba buri wese ari muranyumva murahari abashiramo abakobwa 127 nawe wa 127 nagira ngo ubwire ngo Imana igisiga amavuta abanyu bise haleluya narivuze ngo haleluya Imana igisiga icyamu witeka kadusiga wari wazi umwana ukamusiga ukabona ukuntu bisa neza wasiga umwana afite ibitaka biba bisa nabi kubera ko afite iki ariko iyo amaze gukaraba ukamusigura n'ukuntu bisa neza biraryoha ni ko Imana isiga ababoneye imitima
abanyumva haleluya biratangaje aya makuru nimo iyo nimo ndayaganiriza birafasha cyane umva kaisere kanagenda karicara hagaye muhereze ibyo kurya bariya ibyo kurya ibyo kurya nabakobwa uwo muzungu kazi watwigishije n'umunyamerika kazi turi hano ku ishuri yarasobanuye aravuga ngo buri guverineri yakoze ibishoboka byose kugira ngo abone agakobwa kamwe byubura mu miryango yabo ntagikimenyane kitabayeho ko mutanyumva urumva bari kubikora gutebo kugira ngo babe bamwana bibwami kugira ngo byibura ashaka agakobwa kiwabo Esteri rero yararimo gukompeta n'abakobwa bavuye mu bikomerezwa turahari akana karicara kana kakayuda kazi kana kakuriye ku muzamu witwa Mordekai urumva ko amashuri ni make ubushobozi n'uburyo kifata muri abo ba boss bamenyereye ni bice ako kana kicayemo karyaga ibyo bagahaye kakanywa ibyo bagahaye kakambara ibyo bagahaye kakisiga ibyo bagahaye ariko muri refectoire murabibona abantu twabaye muri internet murabibona ubundi kirazira kikaziririzwa kumva umukobwa muri refa avuze ngo sinahaze ambo birashoboka ariko mu mico ya kinyarwanda ntibyapfa kwemera kuko umukobwa ni umufasoni ko mutanyuma ndari kuna bakobwa bandebye hagai twende duhaze abandi hirya nanjye sinahaze Maria amazi barasakuza muri sale uko bareba hagaya areba agakobwa abona niko gatuza konyine abona niko kagira ikinyabupfura murahari agatora mu bandi arakabwira ngo umukobwa wanjye ndabona udasana bari abakobwa bandi bibiri ivuga gute ngo agashira mu cyumba cyawe nyine maza mudahari agashira mu cyumba arakabwira ngo umva nzagutatira nzamenya ibyo asubera usakunda n'ibyo akunda ko bisiga nzabikumenyera mwana wanjye ntabwo umeze nk'abari abakobwa bandi basakuza muri sare ko batabonye amazi batabonye amavuta murahari hari cyo mwumvise musikintu cyakurikiyeho bagombaga kwihagira ngo amezi atandatu no gusiritwa n'ikinyarwanda nuko basirita nyine kugira ngo azamurikirwe umwami niba arabafite n'urukara bizabe byarananiye kumwoza ariko nyakuboza abami ba kera attention urumva ukuntu bari bameze kumwoza ariko no kumusiga no kumutera imibavu ndimo kijambo rivuga ngo kuko wakunze gukiranuka ukanga ubugome cyatumye imana ariyo mana yawe bene ndabifuriza ngo umuntu umwe muri umuntu uko duteranye gutya Imana dutoze kwanga ubugome. Umuntu wese akunde kugira gute gukiranuka. Ndabizi mwese murashaka neza y'Imana. Abasore murashaka ko Imana bagirira neza. Nabandi murashaka ko Imana bagirira neza. Imana igirira neza uwo. Wanze ubugo. Mubisabe kandi tubisabe. Ntabwo ubu ngubu ntabwo ntiwakanga abantu ntiwakanga umuntu ubizi ibi bintu neza. Kuko Imana ntiyicaza nk'uko abantu bicaza. Kandi protokole y'Imana n'imeze nk'iy'abantu ko mutanyumva muranyumva ntabwo protokole y'Imana imeze nk'iyo mu maserivisi yacu kandi protokole y'Imana ntimeze nk'iyo muri ADP iyo mwatekereza uburyo muri bwicaza abantu nge shobora kuza kubera ko ndumwigisha mukanyicaza hariya wenda nagombaga kuba nicaye mu bana kubera ko uyu musindi byigisha mukanshira imbere niba nawe uri runaka tukagushira tukongera tukagushira protokole yacu tureba icyubahiro tukareba n'umwanya ufite tukagushira imbere ariko Imana ntiyicaza gutyo narivuze ngo Imana ntabwo yicaza gutyo kubera ko Imana ntijya yubaha umunyabyaha niyo wagira gute yabwiye Eli iramubwira ngo kuza umeshe icyubahiro nzamuhesha icyubahiro ariko usuzuguza nzamusuzuguza Nanyumvise ukuntu nakwicaza siko Imana yicaza nge nagutambutsa urima muri Jehovah Yire uri umukobwa wacu cyangwa mama wacu kakuzana
ahita ngushira hariya hafi ya pasteri te honeste kuri ko twege twicaza cyanguriya no urukorodi nuko twicaza niko yakwicaza ariko imana siko yicaza niyo wabutarize ariko waranze ubugome niyo waba uri umukene cyangwa umukire ariko waranze ubugome imana yo ifite abishira imbere yasashimwe naribuze ngo yasashimwe uritonda rero uritonda niba ushaka icyubahiro haranira icyubahiro uhabwe na Yesu niba ushaka icyubahiro reka imana iguhe icyubahiro abantu nibakiguha imana itakiguhaye ntacyo byakumarira ariko uwiteka akiguhe kiva rero kiva mu kwanga iki haleluya hanyuma abakobwa barangije koga igihe cyo kumurika umwami cyo kumurikirwa umwami kigeze gute kigeze nabonye kare abantu bagira ikibazo kwa kundi abantu bakirana murabona ko pasteur Tonese yaravuze ngo mushuma niyakira abantu arakira agira uwasiga ariko byari byabayeho nyine kandi bijya bibaho muranyumva kuburya se bura nibambona sikubanye bagiwe kandi bande tambwa ariko urarwana niki kuriya mugabo uriya mugabo uri kwakirana ko nta kibazo afite kandi agufiteho urarwana niki ubwo imana niyakubonye urashaka ngo bigende bite twa mutanyumva uko batanyakira batagira gute ubundi surindi batakwakiriye kwera ko rero abantu bagira ama complexe iyo niko kwera ko kwera ku buryo ateye yese agira complexe d'inferiorité aravuga ngo buri abanciye ama ubundi niba baguciye amazi ubundi wowe wifata ute reka kuyica wowe ahubwo nawe waranira agaciro ufite muranyuva ariko se mutanyumvise iyo umuntu arati iyo umuntu atageze atarangije secondaire akabona ari kumwe n'abantu cyangwa ariko buriya nibambona ariko buriya iyo nanjye buriya nyibuka ntabwo ariko urarwana n'ubusa wowe bariya abantu nubwo batakwakiriye ariko imana iziko bateranye imana irimo irakwakira ariko wabaye ute abantu bafite ibyo bibazo pole sana abantu bafite ibyo bibazo ko batabakira ni mwihangane iyo abantu babakiriye ubundi imana itabakira ubundi mubyumva mute suko imana yatwakira rata ko mundakariye suko imana yagira gute imana ibane namwe narivuze ngo imana ibane natwe mu izina ryande rya Yesu Esteri none igihe cyo kugenda bibiri njya numva butumwa mbona kera ndatekereza nibwo wenda abantu bagiye muri za ETD ibyo barabikosoye ariko mbere bajyaga batwigisha ngo he ngo urabona ngo Esteri ngo yagiye ngo muri miss ngo muri ngo aratambuka ngo agira atya ngo bakabare siko birivuga ntabwo byari nka miss oya siko birivuga bibira ntabwo ari kwivuga ntabwo ari kwivuga birivuga ngo umukobwa yagendaga nijoro akagaruka mu gitondo kandi sindi burenzaho kubera ko turi kumwe n'abantu batandukanye muri iteraniro harimo abakuru n'abatoye kugira ngo mite nkomerezaho bibiri avuga ngo yagendaga nijoro akagaruka mu gihe ntabwo umugore mwiza cyangwa umuntu imana ishaka imurebera mu myenda miremire cyangwa migufi cyangwa mu gitambaro si imana itubonera no mu majipo maremare si imana iturebera mu mutima muranyumva mukobwa wa mbere yaragiye arusese akajya ababwira ngo are uwo nguwo najya mu bikari wa kabiri araza mu bikari wa gatatu araza mu bikari Hagayi abwira Esteri amubwira ngo mwana wanjye igihe cyawe kirageze ambara ya kanzu nziza ufunge na wa mushumi hanyuma wisige witaba umwami igihe cye kigeze umukobwa ngo arakaraba arisiga asanga umwami mbabwire ikintu gikomeye kuko wakunze gukiranuka ukanga iki ubugome wanze kera bituma Imana igusiga amavuta yo kwishima ubu abantu benshi ntabwo bazi ibanga ry'Imana ntibazi ibanga ry'Imana mwa bakobwa mwe mushobora kwibaza impamvu ari Mariya wabyaye Yesu iterano ririmo hano mushobora mu bakobwa bari i Betelehemu bose buzuye i Betelehemu mushobora kwibaza impamvu Mariya ari we wabyaye Imana muhise murabitekereza ariko wa mugani kubera ko ari Mariya wabyaye Imana Imana iravuga ngo ariko ubundi umuntu wanwita amezi icyenda yaba ari umukobwa usute uri gutekereza ko Imana afata gufata umukobwa ubonetse uwo ari we wese nabanze ubugome ntiwabyara Imana utaranze ubugome ko mutanyumva wabyara Imana
uri umukobwa wo mu muhanda ntibishoboka ya ibetremu hari abakobwa buzuye ariko imana isanga mari irabubwira ngo ni wowe uzabyara imana attention niba ushaka gukorera imana ku rwego rwayo ishaka b'umukozi ango ubugome mwene data imana ishimwe narivuze ngo imana ishimwe Esteri yaragiye kwinjira uwo mugabo uwo mwarimu yarabidusobanuriraga kwinjira byari binagoye kubera ko iryo joro n'uwo munsi n'uwo mugoroba Esteri bwari ubwa mbere abonye ibyo bintu naho hantu kwinjira ariko biratangaje asubiri kubona Esteri byonyine yinjira nubwo yarafite n'isoni yarafite yarababwiye ngo ndatangaye abandi bo binjiraga bavuga stare bikubita no mu bitanda ariko biratangaje uburyo umukobwa w'umwari ufite umutima wanze ubugome yinjira ababwira ngo umva hagaye abakobwa bose bataraza ubabwire bafata ibikapu byabo batahe hanyuma n'abakobwa babajirije uyu nguyu bose bajya mu bikari bazababasha kandi utangariza abaguverineri bose kwiri joro nabonye umwami kazi yitwa Esteri niki kibaye yanze ubugome hari imyanya imana idapfa gushyiramo umuntu ari we wese atashyo wa mukobwa we hari umukobwa yigira guca ngo mana uzamereza umugabo si gusenga umugabo ukishijwe wowe urashijijwe imana ifite abahungu baguta mana uzamereza umukobwa usi gusenga wiriza ubusa hanyuma wowe utazi kwiriza ubusa nazo uzamuzimye habwa imana y'ubwarimu Jean Paul njewe kaba umwarimu muri ADPR ibishaka ibima ikintu cy'agaciro ariko hari abandi baba barimu batabihawe n'imana babihawe n'abantu ariko imana ibikoze ari ibi tubihawe n'imana waba uri mu mwanya ukomeye kuko ugiriwe icyizere n'uwiteka uwo waba wari we wese niyo wayobora oni ari umuntu ukujyanyeyo urasanzwe ariko iyo we yari imana ikujyanyeyo dusenge imana ibane namwe dusenge kenga dusenge imana ibahe umugisha kwakunze kugira gute ukanga iki hari abantu bicaye mu myanya hari abantu bicaye mu myanya hari abantu bari mu ngo hari abantu bari mu makariti wowe ucuruza panga neza akazi kawe neza imana igusiga amavuta imana ibane namwe dusenge imana kandi dusenge imana dufate umwanya dusenge imana ndashoje kuko wakunze kugira gute ukanga iki abantu bashaka gusigwa n'uwiteka mbabwire panga ibintu gukiranuka narivuze panga akazi kawe neza panga urugo rwawe neza papa panga neza umurimo wawe panga neza mumuhamagaro ipange neza mumuhamagaro ntabwo imana ikora ubusa imana igisiga amavuta imana ishimwe narivuze ngo imana ishimwe dusenge reka dusenge imana reka mpinginga umuntu wese nahaguruke mu mwanya we dusenge imana umuntu wese nahaguruke mu mwanya we dusenge imana ndifuza ko dusenge imana hanyuma abarimbyi bagakomeza bakaririmba dusenge imana ndifuza ko dusenge imana mana yacu iri ni ijambo ryawe aba ni abagore n'abagabo baryumvise ni abasore n'abakobwa baryumvise mana turi mu ngeri zitandukanye ariko uratubwiye ngo nitwange ubugome uzadusiga amavuta yo kwishima mana cyama iri teraniro umuntu wese akumva ijambo ryawe mana urasiga nkuko wasize umwami wacu Yesu nkuko wasize Dawidi nkuko wasize Esteri ugasiga n'abandi mana ba Daniyeli Babuloni barakubonye nta zindi mbaraga bari bafite zibarwanirira ariko Uwiteka yarabarwaniriye mana waturwanirira rega kandi wabishobora ariko ujye uratubura tukiringira abantu tugasabiriza tugashakisha tukishakishiriza ariko mana muri iteraniro tugabire gukiranuka tuzamuye ibiganza gutya tugabire gukiranuka mitima yacu ikinguke utugabire gukiranuka
nidukunda gukiranuka tuzadusiga amavuta data mana we dushaboze mu mabiro tuba mu mirimo aho twirirwa mu ngaho tuba mana dutunganye zira z'ubiteka mana usabye iteraniro riri kaciru udusabye gukiranuka kandi uri imana idakiranirwa ngo yibagirwe imirimo urakoze uwiteka umuto n'umukuru dushoboze gukiranuka urakoze kubyumvise cyubero kibicawe tubisabye imana mu izina rya Yesu reka mugihagaze ngiye gusaba umuntu umwe asenga imana reka ndebe umuntu utarakizwe n'umuntu waguye ndashaka ko tubasengera mwene da ndabizi ko ushaka imbabazi z'imana ndabizi kandi ko ushaka neza y'imana ndabizi kandi urashaka ko imana ikugirira neza ariko umuntu wese azatabarwa na sumubyara nari mbabwiye ngo satana arakora ariko kandi n'imana irakora kumurenza buri wese azatabarwa n'icyamubyaye imana izatabara abo yabyaye imana ishimwe turebe niba utarakizwa za muri kiganza utarakira Yesu umwami n'umukiza mu buzima mu bugingo bwawe cyangwa waraguye wavuye kwigaburo ryera wavuye mu rusengero waratakaye ariko imana iri muri taratu kugarura iragukunda irakugarura ndakubonye mwene data imana ikomere umugisha nawe ndakubonye mwene data imana ikomere umugisha nawe ndakubonye kandi imana yakubonye imana iguhe umugisha kunda gushiranuka wange ubugome imana izakugirira neza zamura nawe kandi abazamuye mwihute vuba nakererewe abazamuye mwihute nimuze tubasengere imana ibasiga amavuta kandi nari gusobanura umumaro w'aya mavuta nari kubisobanura ku minota yagiye nimuze rwose imana kandi ibahe umugisha imana ibahe umugisha muzamuke vuba mwirukanke vuba muhungu mushinya wenda gutera mwihane kandi iminsi yo guhembuka kwanyu ize ituruka ku mwami imana inyaruka nawe nyaruka wange ubugome bene data twange ubugome imirimo ya satani nibwo bugome hanyuma dusenga imana mushumba nadusengere kandi imana imumugisha rwose nadusengere nawe nyaruka urakoze cyane dada imana igumugisha dada imana igumugisha dada imana igumugisha imana igumugisha nyaruka nawe waraguye nyaruka nawe imana irakugirira neza imana igumugisha karibu mushumba tuguhaye ikaze dusenga imana uyiteka mwami imana yacu turagushimira kuko imbabazi zawe zihoraho iteka ryose kandi zihora zunguka kuko bukeye nicyo gituma tudashiraho tugushimiye yuko imbabazi zawe zungutse bigatuma abangaba bashobora kuza imbere yawe mwami wuzuye imbabazi wababarire ibicumuro byabo ubabarire ibyaha byabo uyu munsi ubakure mu gitabo cy'urupfu ariko ubandike mu gitabo cy'ubugingo urakoze mana kuko ariko wavuze ngo abazazi wawe nta n'umwe uzata hanze ariko uzabakira ubahe n'ububasha bwo guhinduka kuba abana b'imana tugushimiye kuko uyu munsi ubemeye kandi ubakiriye nk'abana b'imana urakoze mwami urakoze ishimwe n'icyubahiro abari wo bihabwa ku bwa Yesu umwami wacu amen imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu amen babagire inama gatoya aya magambo niba tuyumvise twese dukomere imana amashyi tuyishimire kubera ko duhawe umugisha mu ijambo ryayo dutunga umukozi w'imana ibiganza tumusabira umugisha imana iguha umugisha mukozi w'imana imbaraga n'amavuta nayo nabasezeranije inkunga y'imana mu isengesho ku bantu bafite ibyifuzo bamaranye iminsi bumva bakeneye inkunga y'imana bahagurukire ku maguru yabo tubasabire inkunga imana ishobora byose ninginge honorable aze aduterera ababana inkunga mu isengesho abasabire kuko imana yacu ujya yigwatiriza kandi ikagirira neza abantu bafite imitima iboneye kandi bayishaka reka ngusabe wigire hino usabire aba bantu ndagira ngo mbatangarize iri tangazo kuko ibintu bidashobokera abana b'abantu imana ibishoboye haleluya dufite ibimenyetso byinshi byagiye bigaragaza gukora kw'imana mu ruhande rw'abantu bayo ku buryo numva niringiye kuko mwirisengesha imana yakuremera ibyari imaze igihe kirekire warutegereje nk'igisubizo imana iduha umugisha dusenga imana mana turagushimiye tugushimiye ijambo ritunga ubugingo unyujije mu mukozi wawe kandi tugushimiye
intumbero inyuze mu yoboye gahunda agatekereza ko twasenga abafite ibyifuzo baremereye Imana yagiye ikorana n'abakurambere bacu mu mibereho y'abantu no mu ruhererekane rwabo nta mwaka n'umwe tubona mu bantu utakozemo ibitangaza nta teraniro na rimwe ritabitangaza dufite kwizera tudashidikanya ko no muri iteraniro uremeye abantu ibitangaza kandi tuzanezezwa no kumva abantu bavuga ko muri iteraniro wakoze imirimo n'ibitangaza duhe kwizera kuko niko kurema kandi mu ijambo ryawe twumvishe mu ibyabaye ibitangaza mu gihe kirekire reka abantu bari hano baremererewe n'ibibaremereye igihe kinini baruhurwe n'Imana iri teraniro ritubereriba tuvomamo amazi amara inyota y'igihe kirekire turagushimiye kuri Imana igira neza kandi abantu bawe nibataha nihumure ngo kuri Imana itazabura kugirira neza baje mu nzu yayo turakwiringiye none no mu bihe bidashira amen iyo mana dusengira kumiye yesu ni mana itabura guseruka ni mana yuva masengesho iyo mana dusengira kumiye imana itoranye idafite ikirebeho Imana ikunda bitandukanye natwe Imana nizizira komeye Imana itabura guseruka Iyo mana dusengira komeye Imana itabura guseruka Hallelujah.
Yeah.
twizeye imana Bene data twizeye imana Baririmbye twizeye imana Haleluya Imana yaduhamagaye Yaduhamagaye we Imana ishimwe Wa Kristo twizeye imana Hallelujah Imana ishimwe wacuranze twizeye imana Hallelujah Imana ishimwe Hallelujah Kundiye mutari mu mwuka Basumba twizeye imana Baririmbye twizeye imana Imana Hallelujah Imana yaduhamagaye Hallelujah Yaraduhamagaye we Yana duhamagaye we Turas Kandi rwose twaje neza Yadukuye umutwaro watuvunaga Idukura umugayo wagendanaga Ikindi dufite urwandiko rw'inzira Yewe nabwo tuzayoba inzira Yadukuye umutwaro we Yadukuye umutwaro watuvunaga Idukura umugayo Ikindi dufite urwandiko rw'inzira Nabwo tuzayoba inzira Tuzagerayo Izatujyana Izatugezayo Amen. Amen. Ko hari nambara hari na tugera kugira akabukira hari na handi tugera haera ibyo duhura na byo ni byinshi ariko muhumure inkingi y'umuriro izatujya imbere izatumurikira nyerera tuzaca Isatu jimbere, Isatu muri
kira hanyerera mani shime ayiwe azamuka tuzagenda natambika nago tuzayo binzira tuzagerayo nago tuzayo ba nago tuzayo binzira tuzagerayo nago tuzayo ba nago tuzayo binzira mana tuzagerayo imani zatujyana Tujana, Isa Tujazayo, Nago Tuzayo Inzira, Oya, Nago Tuzayo Inzira, Tuzayo. Amina, Amina, Amina. Imani shimwe haleluya amen amen haleluya nago tuzayiba imani shimwe imani shimwe imani shimwe imani shimwe imani shimwe Isi zamara, kwisi,
Jina lako litukuzwe.
Viticho, vuga kuri Yesu. Viticho, mushima, Yesu wanje. Voglio kuvuga Viticho, vuga kuri Yesu. Viticho, mushima, Yesu wanje. Umugabo, Imani ishimwe, Imani ishimwe, kuko nanje nahawe kumenya. Imani ishimwe, Imani ishimwe, kuko nanje Imani ishimwe uko nanje nawe kumenya ndamye mu mahoro ndamye mu mahoro niyarashimba bazi urukundo rwe niborumbasi ukuboko kw'ibumoso kuranseguye ukw'iburyo kuramfashe be Jamye mu mahoro niyarashimba bazi urukundo rwe niborumbasi ukuboko kw'ibumoso kuranseguye ukw'iburyo kuramfashe mbese ni iki nabasha kuba Bafite amahirwe no kumusimbura baza kobera umugisha Imana itanga umugisha itanga mami iwongera umubabara abakumenye abakumenye bafite amahirwe no kumusimbura baza kobera umugisha utanga mami umugisha utanga Nami wanje niwongera umubabakumenye abakumenye bafite amahirwe barashimwe no kumusimbura baza kobera ndyamye mu mahoro ndyamye mu mahoro niyarashimba bazi urukundo rwe niborumbasi ukuboko kw'ibumoso kuranseguye Ukw'iburyo kuramfashe mbese n'iki nabasha kuba mbese n'iki nabasha kuba Amena Amena Haleluya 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 Jana Haleluya Damuri mana moko. Hallelujah. Binera kugukunda no kugushima no kukura. Iyo mbonye imirimo intoke zawe. Iyo mbonye imirimo intoke zawe Haleluya shimirwa Shimirwa mwami wacu Yesu Ibyo udukorera birenze ubwenge hey, Yesu we Birenze uko tubivuga uko tubibona hey, Binera Binera kugukunda no kugushima no kukurata Mami wanje we Iyo mbonye imirimo intoke zawe Iyo mbonye imirimo intoke zawe Haleluya shimirwa Shimirwa kugira muri amaboko mana we Ibyo
kugukore birenze ubwenge birenze uko tubivuga uko tubibona abanditsi b'amahanga abanditsi b'amahanga bakuvuzeho abasizi n'abahanuzi barakuvuzeho mami we urenze uko bakuvuga mami wanjye uri umugongo mugari uduhetse ni wowe bwisho bw'abagenzi umurenge abanditsi b'abahanga abanditsi b'abahanga bakuvuzeho abasizi n'abahanuzi barakuvuze Yesu we urenze uko urenze uko twe tukuvuga uko tukuririmba umugongo mugari ni wowe bwisho bw'abagenzi umurengezi ibindera bindera kugukunda no kugushima no kukurata no kukura iyo mbonye imirimo y'intoke zawe amina iyo mbonye imirimo y'intoke zawe tukuramburiye amaboko mana turagushima iteraniro ryose birenze ubwenge birenze uko tubivuga n'uko tubibona amina imana ishimwe imana ishimwe imana ishimwe cyane wazamukanye na Eliya ku musozi Yesu we icyo gukundira icyo gihe warigaragaje imbere y'abahanuzi baba yanjye abantu benshi bari bahari bari baje kureba imana ishimwe nyamana wazamukanye na Eliya umusozi ana Yesu we icyo gukundira icyo gihe warigaragaje imbere y'abahanuzi baba yanjye abantu benshi bari bahari bari bahari bari baje kureba imana nyamana amasore n'amakobwa abantu benshi bari bahari bari baje kureba imana imana ishimwe nyamana abasaza bashaje cyane abantu benshi bari bahari abana n'ababyeyi babo bari baje kureba imana nyamana we nyamana abana n'ababyeyi babo abantu benshi bari bahari abahanuzi baba yari bari bahari bari baje kureba imana nyamana mana ndagushimiye kuko uri imana igira neza uri imana itazadukoza isoni uhimbazwe izina ryawe niryubahwe imana Eliya abwira abana ati munyege akora ibyo yagombaga gukora abwira imana ati mana ati mana uyu munsi bimenyekane bigaragare ko ari wowe ako kanya umuriro uturuka mu ijuru utwike igitambo kirasha bikubita zibubamye bati uwiteka gusa niwe mana bikubita zibubamye bati haleluya uwiteka gusa niwe mana ababyeyi bavuga imuntu bikubita zibubamye bati mana we uwiteka gusa niwe mana bakoma mu mashyi bikubita hasi abagabo bakoma mu mashyi bati niwe mana Uwiteka gusa niwe mana
gusa niwe mana Uwiteka niwe mana Uwiteka gusa niwe mana Ushime niwe mana Uwiteka gusa niwe mana Uwiteka gusa niwe mana Uwiteka gusa niwe mana Uwiteka gusa niwe mana Ushime niwe mana Uwiteka gusa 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 niwe mana Umwami wacu niwe mana Ubuzima bwacu niwe mana Uwiteka gusa niwe mana Uburyo Uwiteka gusa niwe mana Uburyo Uwiteka gusa niwe mana Nisa wimfubyi burya burya niwe mana Niwe mugabo w'abapfakazi burya niwe mana Tumukomera amashyi Uwiteka niwe mana Tumukomera amashyi Uwiteka gusa niwe mana Tumwongera amashyi Uwiteka niwe mana Virata mubyinire niwe mana Uburyo Uwiteka gusa niwe mana Abagabo ba Jehova ugira bamubyinire niwe mana Twese turambura amaboko tuvuga ko niwe mana twese Twese hejuru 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 Twese tuvuga ko niwe mana Ku buzima bwacu niwe mana Yarahabaye niwe mana Niwe waturuze niwe mana Niwe watugirira so niwe mana Twanyuze mu muriro no mu mazi turagenda duhura n'igihana maze kidutera ubwihebe Aparo ni wa mubisha turamunesha tugeze ku misozi y'igikundiro aho tugeze ni heza we aho tugeze ni heza we aho tugeze buretse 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 twahuye n'ibikomeye yemwe turihangana twize nabi ariko turiga turayarangiza twabaye imfubyi turi batoya Imana iradushingira ubu turi abagabo b'ibikwerere Nitwagira gashinya na rugero none ubu turi abagabo none twambaye impeta Shikara boys Tugeze ashimishije cyane we Aho tugeze Aho tugeze ni heza we Aho tugeze ni heza we Aho tugeze Mana we Aho tugeze ni heza we Aho tugeze Opa Turambutse tugeze muri gakondo yacu Aha Wabisubizo we nubwo watinze tugashavura Aha Wabisubizo we nubwo watinze amaganya kaza Tugasuzugurwa n'abanyamahanga uko bukeye Binabera bagufata bagishije Aho tugeze ni heza we Aho tugeze ni heza Aho tugeze ni heza we Aho tugeze ni heza Ayewa Aho tugeze ni heza we Aho tugeze Tugenere mana aho tugeze ni heza cyane Aho tugeze ni heza Tugeze heza we Aho tugeze ni heza Aho tugeze ni heza we Aho tugeze ni heza Iyo mana Iyo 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 mana Iyo Iyidukunda Iyo Ituzi twese Iyo Iyo mana
iyo irari mfundi iyo ibashaho abapfakazi iyo iturihira iyo iduha umwuka wera iyo yaduhoye agakiza iyo yaduhoye Yesu iyo iyo niyo mana nzakorera iyo niyo mana iyo niyo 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 nzakorera iyo niyo niyo mana nzakorera imana yaduhaye agakiza Suranzi, iyo watch kayenzi iyo koraniya yandese iyo yayama yumugore iyo imabana iyo umuhungu iyo n'umukobwa iyo kandi bose turasa iyo iyo niyo mana zakorera iyo iyo niyo mana zakorera iyo iyo niyo mana zakorera Abashitsi turabaherekeza tubageze